turabasuje mwese abadukurikiye kuri Nkindi Family TV Show. Urakoze subscribe, umuntu w'agaciro cyane, uri ingenzi kuri twebwe. Nawe utarayikora aho uherereye hose ndagusuje, waba uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, mu mujyi wa Kigali, tutibagiwe n'intara ya gatandatu ya diaspora. Abantu mwese mwumva ururimi rw'ikinyarwanda mbaye ikaze muri iki kiganiro. Sheri, iyo bavuze diaspora wumva iki? Abantu baba mu mahanga. Abantu bagira ute? Baba mu mahanga b'Abanyarwanda. Mu Burundi se ni muri diaspora? Mu Bugande? Mbese umuntu wese arenze urubibi rw'u Rwanda, ndivuga ngo rw'urunyarwanda, umuntu wese arenze urubibi rw'u Rwanda aba yabaye mu diaspora. Je niko mbyumva. Nibyo, ariko nibyo kuko uba watse ibyangombwa bikujyana mu kindi gihugu, ampurisi noneho no mu kindi gihugu uba winjiyemo ntabwo uba usanze abayobozi bawe muri icyo gihugu, ubusanzwe y'ubundi buyobozi, n'imico n'imvugo biba byahindutse. Biba byahindutse kandi ikindi ntabwo wabona ubundi buryo bundi usa nkaho barobanura uvuga ngo abari muri Amerika cyangwa muri Australia cyangwa abari mu Burayi cyangwa abari muri Aziya. Uvuga ngo rero iyo wasohotse igihugu cyawe uri hanze ukagitubita ko ari aba diaspora. Njyewe narenze ko umuntu agiye muri diaspora, urumva nyine. Urabona, nize hanze, nize mu Burundi, ntabwo najyaga nyine twumva ko ari muri diaspora. N'abandi twiganye twumvaga ko aba diaspora ari abantu baba i Burayi, urumva. Kandi n'ubu uyu munsi hari abantu bakibyumva gutyo, ko ari abanyaburayi, bumva ko ari abanyamerika, muri Canada aribo bantu baba diaspora, hanyuma muri Australia aribo ba diaspora. Ariko abari i Burundi n'abari i Bugande n'abari muri Kenya, muri Tanzania, mwese muba mwarenze imbibi z'u Rwanda, muba mwabaye aba diaspora. Rero asanga hari umuntu ujya ubifata nk'uko nanjye kera najyaga mbifata, numvaga nyine nabonaga nagiye n'imodoka, abajya muri diaspora bagiye n'indege, ubundi nkagira ngo abagiye n'indege nibo bagiye muri diaspora. Nk'uko wica Kanombe ugafata indege ukagera i Burundi, ariko wagiye n'indege. Twavuga gutya. Rero bakunzi ba Nkindi Family TV Show, twahise dutangira twinjira mu kiganiro tubazanya, ariko n'aka kari agaciyemo. Nabazaniye umuntu mutari muherutse, nanjye ntabwo mwari mumperutse. Twari tumaze iminsi tutameze neza, nemaze iminsi ifite ibibazo by'uburwayi bitanyoroheye, ariko ntabwo ari uburwayi bukakaye cyangwa buremereye. Nemaze iminsi ndwaye amenyo, kandi urabizi nyine umuntu ntabwo wavuga amenyo atari mazima. Ubwo rero nabazaniye umuntu, ntabwo mwari mumuherutse. Mwari mumuherutse kera kwa Gerard, kwa Mbabazi, kwa Rwema, ese ni amazina ye. Ku nkuru yanjye niho mwari muduherutse, ariko uyu munsi twifuje kubaha ikiganiro turi kumwe nka famiye. Nagize amahirwe yo kubana nawe muri iyi minsi ngahe afite, ndavugana uko byasa kose. Reka iyi minsi nubwo atari myinshi ariko uboneka, byibura twongere twiyibutse abakunzi ba Nkindi Family TV Show. Reka musabe rero abibwire. Hari umuntu wabonye iki kiganiro ari ubwa mbere, atarigeze atureba ku nkuru yanjye, cyangwa se atarigeze areba kuri Nkindi Family TV Show, kuko nawe hari igihe yigeze akora ntahari akaba atamuzi. Reka abibwire, anasuhuza abakunzi ba Nkindi Family TV Show, kandi nawe ndabizi afite abakunzi bamukunda. Murakoze. Nk'uko Shira amaze kubivuga, amazina yanjye yitwa Nkindi Valens, nkaba ndi umutware n'umubyeyi murozi turi kumwe. Akazina k'akabyiniro kane bakunze kwita nanjye Papa Shira, nk'uko madamu aramwita Mama Shira. Tubaye ikaze rero, karibu. Twifuje ku ibyo tuvuga uyu munsi ku byerekeye umuryango, cyane cyane ku kintu bita ihohotera rikunze kuvugwa cyangwa iri kuvugwa muri ino minsi mu muryango, hagati y'umugore n'umugabo cyangwa hagati y'umugore n'umugabo n'abana. Tugarukiye aho ngaho cyane. Ubwo rero ni karibu. Rero murakoze. Arabwiye ko yitwa Nkindi Valens, uzwi kuri Papa Shiri na Mama Shiri.
uyu ni mama sheri, uyu ni papa sheri, uko twicaye ahangaha, ariko muranabizi iyi YouTube channel yacu iri mu mazina nyine y'umuryango, bivuze ngo umuryango wacu twese twabaye ba Nkindi. Rero ni Nkindi Family TV Show, abana niko bitwa, umugabo niko yitwa, nanjye nzajya kuryongera mu mazina yanjye, twubaka umuryango munini. Nkuko bibabwiye, avuze yuko tugiye kuvuga ku kintu cy'umuryango, ihohoterwa ribera mu miryango, ryaba iriba hagati y'umugabo n'umugore, cyangwa hagati y'umugabo n'umugore n'abana, cyangwa kubana na mama wabo, cyangwa kubana na papa wabo. Muri rusange nicyo kintu tugiye kuvugaho. Tumaze iminsi nkurikira ibiganiro biri kuri YouTube, ku ma YouTube atandukanye, nkabona ihohoterwa abana bagiye bakorerwa n'ababyeyi, nkabona ihohoterwa abagabo bagiye bakorera abagore, cyangwa iryo abagore bagiye bakorera abagabo. Ariko ku bagabo ntibikunda kuvugwa cyane ngo umugabo abe yatinyuka ajye mu ruhame avuge ko umugore amuhohotera, cyangwa abe yagana inzego z'ubutabera yerekana ihohoterwa akorerwa mu rugo rwe. Rero hari abantu tuvuga ihohoterwa bakumva ihohoterwa riba ku bagore gusa, ariko n'abagabo bararigira. Ndabeshyira? bararigirirwa cyane nabo. Umugabo ashobora kugirirwa nk'irihe hohoterwa se? Buriya njyewe navuga y'abagore nibo nkunda kubona. Abagabo barahohoterwa cyane, ahubwo ikibazo kiba kiriho nuko kubera nyiri umuco twabayemo, kumva ko umugabo nyine ari umugabo, ari umukuru w'umuryango, kandi yagombye kuba ari umuntu, wa muntu uhora ushyitse, ufite ijambo mu rugo. Iyo biramutse bimubayeho agerageza kwiyumanganya, akagerageza kubihishira, akishakira igisubizo mu mutima we, ariko nabo barahohoterwa. Urugero nko gutukana, urugero, cyangwa bazamo agasuzuguro, nk'umugore agatuka nk'umugabo, ashobora kumwima ibiryo akamwicisha inzara, yataha rwose ugasanga amasahani bayahanaguye rwose, bayogeje. Hari n'abandi cyane nko ku gitsina cyo nabyo bikunda kubaho. Uvuga hari nk'umuryango nzi rwose, umugabo adashobora kuryamana n'umugore we atamuguriye igitenge, atamuguriye isakoshi, cyangwa atahashye. Yaba atahashye rwose ibiryo byiza, cyangwa umugore ashaka avuga ati wapi, akiyambarira rwose cya mugondo. Umugabo nyine akagira ikibazo. Icyo gihe bigenze gutyo rero, biba ngombwa yuko nyine ushaka ibyo bintu kugira ngo iyo ngingo muzayigereho. Uramutse uri umukene, icyo gihe nyine uri umukene kaba kakubaye. Icyo gihe uri umukene ujya kuvumba hano nyine nta makeya, ukagura ku kiro nyine ugashaka kwazanye za ndwara zose. Ariko rero nyine aba ari ikibazo, kubera yuko nimba ubana n'umuntu bakakumenya, kumenya ubushobozi afite, ukamenya ibyo akunda n'ibyo yanga, hanyuma noneho ukamenya uburyo mugomba kubana nawe. Ariko iyo bigenze gutyo, ukagira ibintu runaka ugenderaho kugira ngo agire ikintu gikorwa cyangwa kijya ku murongo, icyo gihe iyo bitakunze, nyine umugabo nyine agaragara nk'aho atari umugabo mu rugo, n'umugore nawe akabona umugabo nk'aho atari umugabo mu rugo. Kandi kuba umugabo ntabwo bivuga yuko ugomba gutunganya ibibazo byose. Ibyo ushobora gutunganya n'ibyo umugore agomba gutunganya. Ushobora kujya guhaha ntubone ibyo wahashye ukabibura, ushobora kujya guhaha bakabikwiba, ushobora kujya gukora ntibakwishyure, ushobora gukora ibintu byinshi bitandukanye umunsi ntibikunde. Nimba rero wifuje kugira icyo wikorera hamwe n'umugore wawe, akakubwira ati harya ubundi umunsi wazanye iki? Wazanye igitenge, wazanye ibirayi, wazanye isakoshi, wazanye inkweto. Icyo gihe si ubwo umugore afite imyenda ingana iki we? Ubwo rero nyine iyo utabibonye, ubwo utinda gutaha nyine. Kandi iryo ni ihohoterwa abagabo badashobora gutungura ngo babe bajya muri leta avuge ngo mbanye n'umugore uku nguku. Kandi nanone umugore wasanga umugabo yagiye kugura ku kiro kandi ari we byaturutseho, ugasanga birakubabaje.
birakubabaje kandi uzi ko uruhare runini mu rugo ari wowe urufite. Umugabo aragukeneye, nawe uramukeneye. Igihe kirageze uramubwiye ngo kugira ngo njyewe njye nuzuza inshingano izi n'izi imbere yawe ni uko ugomba kunzanira igitenge. Bibaho, hari ingo zibayeho gutyo, umugore adashobora kuba yafungukira umugabo ngo bubake urugo uko bikwiye, akumva ari uko arabanza akamugurira igitenge, ari uko arabanza akamugurira inkweto n'isakoshi bijyanye. Ikindi hari n'amakanzu yateye ubu ngubu nayo ari gukora ibara. Umugore ari kugenda rwose atitaye, ntarebe ku mushahara umugabo yinjiza, ntarebe ku mushahara we, ntarebe kuri inkamu zinjira mu rugo rwabo. Icyo areba akareba umuturanyi we. Izo ngeso abagore turazigira, ugasanga ugiye kureba umuturanyi wawe yambaye ikanzu igura 200, igura 150, igura 80 se ziriho, hari n'izigura 500 biterwa n'ubushobozi umuntu afite cyangwa n'icyiciro arimo. Ariko wowe ukamureba nta n'amafaranga 200 binjiza ku kwezi, ugashaka kwambara nk'uko yambaye, kandi we mu mushahara w'uko yinjiza cyangwa mu mikorere y'uko yinjiza bitandukanye n'uko wowe winjiza. Abagore rero tugira ihohotera ku bagabo, ariko abagabo uburyo bwo kurisobanuramo ntibabyumve. Twebwe tukagendera mu cyakigali kivuga ngo ihohoterwa riri mu buryo butatu. Hari ihohoterwa rishingiye ku gitsina, hari ihohoterwa rishingiye ku marangamutima, hari n'ihohoterwa ushobora gukorera umuntu ugumya umutesha agaciro mu rugo muri kumwe, umutoteza. Akaba ari ukuntu ashobora kuba n'ihohotera akagukubita, akagukomeretsa, nabyo bibaho. Cyane cyane rero nko ku bagabo gikunze kuhaba cyane iyo nk'uko nyine abantu bakora umuryango, umusore n'umukobwa bagashyingirwa. None rero hari igihe usanga mu guhura kwabo umwe aba afite imibare ye n'undi afite imibare ye. Bamara guhura rero ugasanga ya mibare yanyu, uko umuntu yapanze imibare ye n'undi yapanze imibare ye, ntabwo biri guhura. Niba umwe arizeye yuko agiye mu rugo rwiza azabona ibintu byose bikagenda neza, reka tuvuge nko ku bagabo, umugore akabona ubukene bwaje mu rugo, kandi mu ubukene si bwo yatekerezaga azahura nabwo, cyangwa uburwayi buje mu rugo rwose akabona uburwayi ari mu bintu atatekerezaga kimwe nabwo. Noneho rero yabona urarwaye, yabona umeze nabi, ntabwo uri gushobora kugira ibyo winjiza mu rugo, cyangwa n'ibitekerezo byakubera uburwayi, kubera depression n'ibindi, ugasanga ntabwo umeze neza mu mutwe, nuko atangira akabona yuko nta gaciro gifite, nta kintu kimaze, gatangiye. Kandi iyo umuntu amaze kubona ko nta gaciro gifite, nta kintu kimaze, ubwo nyine nta kintu uba kimaze imbere ye. Icyo gihe rero nawe bitewe n'uko agufata n'uko ubona bimeze mu rugo, nawe nyine ubona kuri guhohoterwa. Ariko kubera ko bya bindi by'abagabo nyine bihagararaho, baravuga ngo iki ninjya kuri polisi kuvuga ko umugore yamuhohoteye, hari igihe ahita rero ashaka uburyo aguhunga, akigira mu kabari, akijya kwinywera inzoga, akitahira saa 5 cyangwa saa 6 cyangwa saa 7, kugira ngo byibura iminota amara mu rugo cyangwa mu marana aba ari mike cyane. Noneho rero hari n'ukundi ibintu bibaho iyo umugabo amaze mu muryango amaze kuza n'abana n'iki, hari ukuntu nyine umugore nawe yinjira mu bana, yamara kwinjira mu bana nawe akabahindura, kubera yuko utakiri kubona ibyo winjiza mu rugo, cyangwa umugore abona bari kwinjiza, noneho abana bakaguhinduka n'umugore bakaguhinduka, waza rwose ugahinduka, ukabonera ikibazo mu muryango. Icyo gihe rero niba umugore aramutse akubwiye ati wa mbwa we, umwana ari kumva ukabyukora. Kandi abagabo bakunda icyubahiro, ubwo umugore nakubwira ngo wa mbwa we, akakubwira n'ibindi, cyangwa ukabona nyine byahindutse mu rugo kandi nta mpamvu igaragara yagombye kuba bikorwa, ujye umenya ko nyine kabaye. Ni ihohoterwa ariko mukariceceka. Kubera iki se abagabo bakunda kugira ibanga iyo bari guhohoterwa mu rugo? Ntabe yavuga ati reka ngane inzego z'umutekano cyangwa inzego zibishinzwe zimpuze cyangwa zindenganure, uyu muntu ahanirwa ihohoterwa ari kunkorera. Buriya abagore bazi gusobanura ibintu byabo cyane. Abagore bari gusobanura
gusobanura ibintu byabo cyane iyo ageze imbere y'umuyobozi agakubita ya marira, agakubita amarira akamushyiraho amarangamutima. Ntabwo barabyumva yego, ariko babyumva bahita bareba mu ngufu bakareba ati uyu mugabo n'uyu mugore kuko ufite imbaraga zo kuba yarwanya undi cyangwa yamuhutaza cyangwa yamuhungabanya n'indi. Noneho bakubita ati ataha saa saba za nijoro avuye mu kabari, ati izo saa saba urihe wa mugabo we, ibyawe ntibibe byakumvikana kubera ko wishakiye. Ariko nabwo ni uburyo butari bwiza, niyo mpamvu kujya kwishakira igisubizo utagannye inzego zibishinzwe ntabwo ari byo. Hari ukuntu nyine nk'uko nguko bivuze ngo umugabo akabona ibintu byaramurenze mu rugo nta gisubizo afite, we agashaka uburyo ajya agaragara mu rugo amasaha make cyane agomba kuba ari mu rugo imbere ari kumwemo n'umuryango we, urumva, agatangira kujya mu kabari agataha za saa saba za saa munani z'ijoro cyangwa rimwe na rimwe mu gitondo ugasanga bari kumukoroperaho mu kabari yarayeyo, ari uburyo bwo guhunga itotezwa agirirwa mu rugo cyangwa ihohoterwa akorerwa mu rugo. Aramutse abivuze mbere sibyo byaba byiza, wenda mbere y'uko ajya kwifatira iyo myanzuro ituma bazagera imbere y'ubutabera cyangwa imbere y'inzego zibishinzwe, ugasanga niwe ubaye umunyamakosa kandi ariwe watangiye guhohoterwa mbere. Ibyo uvuga ni ukuri uruhande rumwe, ariko ahandi ntabwo ari ukuri, kubera yuko burya abantu babana bo ubwabo nibo baba bazi ibibazo bafitanye. Kubifata ukajya kubibwira umuntu kuko azabyumva anakugire n'inama, ariko n'ubundi wowe uwo muri kumwe niwe muzi ikibazo cyaba gihari ikihe. Ashobora kuza akavuga ati ajya mu kazi, tuvuga agahembo bakamuha amafaranga, hanyuma amafaranga tuvuga akayashyira mu bagore cyangwa akayashyira ariko ntitwirengagize ko hari n'abagabo bateye gutyo. Abo bagabo bateye gutyo babaho, bafata amafaranga agenda bakayagera mu kabari cyangwa bakajyana no mu bandi no mu bagore, abona amafaranga akazagaruka mu rugo uko yashize. umuntu uzi umutungo akawaya, nabyo bibaho cyane. Ariko rero reka noneho turebe noneho ko wa wundi wabuze uko agira nawe yashakishije, kubera ko umugore yamufashe nk'aho burya agomba kugira ikintu yinjiza cyangwa agomba kugira ikintu akora buri munsi. Icyo gihe wowe uba ubizi situwasiyo uko imeze, ugomba kugira uko witwara, kubera ko utagize uko witwara nanone mu rugo ushobora gushiduka mwarwanye, wamukomerekeje cyangwa mwavuganye nabi, ugasanga nabyo biteye ikibazo. Kubivuga nibyo no kubiganira nibyo nta niwo muti, ariko ikibazo abo ubwiye barabyumva gute, ese baratanga igisubizo gute ku muryango wawe? Niyo mpamvu rero ibyiza mwebwe ubwanyu mwakwiye gufata intambwe ya mbere, niyo kujya kureba umuyobozi w'umudugudu, kureba umuyobozi w'iki ushinzwe ibiki n'ibiki. Baraza yego bababyigeho, bamara kubyigaho umwe agira ibyo ahisha n'undi ahishe, namara guhisha nubwo batanahisha bakabivugisha ukuri nk'uko nabikubwiye cyangwa turi kubivuga. Hari umuntu ufite ukuntu aba ateye, noneho guhinduka nawe ari ikibazo, ugasanga nawe pozisiyo ye iriye muvuga ati nimba udakoze iki ntukore iki ngiki ntabwo bishoboka. Icyo gihe rero wowe ugomba kumenya ngo ese iyo ndabyitwara mute, ko umuntu ni wowe uba umuzi cyane, nubwo abandi bo hanze bashobora kuba bamuzi, ariko wowe mubana ni wowe umuzi cyane. Ahubwo icyo gihe we nimba ibintu byaje bimeze gutyo, ugomba kugira icyo nawe ugomba kugira nawe imyanzuro ufata cyangwa ibyo uhindukaho kugira ngo mu rugo ibintu bigende neza, cyane cyane yuko ibibazo byaje mu rugo, ubundi mwe muba muri abantu ba mbere mugomba kubishakira igisubizo. Nayo bigiye hanze umuntu azana amarangamutima ye kugira ngo yerekane yuko ko ari we uri mu kuri, akaba yanabeshya. Cyangwa hari n'abantu batazi kwisobanura, bibwira ko abantu bose batsindwa mu manza ari uko baba bakoze amakosa. Ushobora no kujya imbere y'abantu bose ntumenye kwisobanura, dore ko n'abadamu rero bagira ikintu cyo gufata ibintu
kuva ubwo nimba ari iminota 60 y'isaha akamenya ikintu cyose cyabaye buri munota ku isaha ese umuntu yamenye umunota ikintu cyose cyabaye ubwo cyabaye kuva yagera muri urwo rugo akaba akizi akaba akizi ko mwashuvuganye ko mwashakanye ibyawe umunsi uba wa mbere ku munsi uyu ko mwateretanye byose akaba abizi iyo rero abagabo rero ntabwo ibyo ngibyo babyitaho kuba batabyitaho rero iyo mugiye mu rubanza rwose ahubwo ati igihe iki n'iki byagenze gutya utanabyibuka ati ibintu ko ntabyibuka kandi akaguha n'ikimenyetso ati ntiwambwiye uko ati sinabikubwira ukambwira ngo birarangiye birarangiye ubwo rero ugasanga ni ikibazo niyo mpamvu rero abagabo badakunda ni nk'uko nano hari abagabo bakunda rwose nabo babaho ariko kujya kuburana n'umugore kugira ngo mutsinde biragoye n'imanza nyinshi zibaho z'ubutane n'ibiki zose nyinshi abagore batsinda abagabo yego none se reka nkubaze ku giti cyawe nkawe ubwawe uravuze ngo mushobora kwicara mu rugo mukaba mwabirangiza ariko ntekereza ko iyo byageze aho ngaho harimo ubwumvikane bukeya no kugira ngo mube mwakicara mwebwe ubwanyu mwifatire umwanzuro biba bigoye kuko umugore utakubashye sintekereza ko mwakicara ngo akubahe mugiye kujya inama ati twubake urugo gutya ibi ngibi tubireke birashoboka ko ashobora kukunanira cyangwa se mukabihuza ariko ntibigerweho ikintu cy'ubutane wemera ko habaho ubutane mu gihe bibaye ngombwa ko muri izo discussion ushobora kugirana n'umugore cyangwa umugore ushobora kugirana n'umugabo aramutse abonye ibyo bintu bidashobotse by'uko wenda babyumvikanaho nka famiye bakaba babifatira umwanzuro cyangwa bakabishakira igisubizo ukabona umwanzuro urambye ntawe uri kuboneka hakaboneka ko umwanzuro urambye ushobora kuba ari ubutane urabyemera ko ubutane bwabaho cyangwa decision ya nyuma yaba ari yindi nyine yo kugana inzego umwe bakamufunga nk'uko tubibona ku bantu bagiye batandukanye bitewe n'ikibazo kiba cyabayeho hari ikihe ariko hari igihe ibintu bibaho ukabona nyine nta kindi gisubizo abantu bakwiye gutandukana cyane cyane iyo ibintu byagezeho bishobora kwica abantu babura ubuzima icyo gihe biba byageze ku rwego rukomeye ariko hari n'abandi bifatira umwanzuro tuvuge nubwo umuco nyine aba ari ikibazo umugore akagusereza bikamera nabi nk'umugore ubwira umugabo we ngo wamugabo wa mugabo wamurizo wawe waki nyine ukabona icyubahiro cyararangiye uvuga ngo nimba umugore yakubwiye ngo wamugabo we ubwo nimba wabaye uri kumva no mu buri nta kiba kigenda hanyuma noneho n'ibiryo ntabwo aba akikugaburira ntabwo aba ashobora kukumesa nubwo ntabwo ushobora kwimesa ariko burya mu muco wacu hari inshingano umugore aba agomba gukora uko byagenda kose nubwo n'uba ugomba kumufasha ariko noneho burya hari abagabo bifatira imyanzuro neza akifatira nyine agafuka akishyiramo utwenda twe dukeya akanyanyomba nyine akigendera bwa butane akaba yanabwihorera kugira ngo ishakire indi mibereho runaka mu gihe runaka byazasubiza ubwenge ku gihe akaba yagaruka cyangwa akaba atanagaruka ariko dukurikije isi aho imeze dukurikije ukuntu abantu bameze dukurikije ukuntu abantu babaye babi nimba ubona rwose umubiri wawe cyangwa ubuzima bwawe buri mu kaga nta mpamvu ukomeza wizirikaho abantu bahindutse babi abantu babaye inyamaswa hari abantu bafite imitima ya kinyamaswa bishatse kuvuga ngo none se iyi tekinike yo kumva ko ikibazo kiri burangirire mu buyobozi umwe ari uko afunzwe buriya kiba kirangiye neza biterwa n'urwego ushaka kubivugamo ruruye kuko nimba abantu bafitanye amakimbirane leta nyine yashyizeho amategeko abantu bagomba kubahiriza sibyo leta aravuga uti nimba bigezaho nimba uzi amategeko
ukaba uri umuntu ukaba uzi ko iki n'iki kugikora ari amakosa, rimwe kabiri gatatu kane ukagikora, ukakikubuza ukagikora, kandi nawe uzi yuko nawe ugikorewe byaba ari ikibazo, bikarinda iyo bigera muri leta, ikagera igenda muri polisi, ikagera igihe bigera mu buyobozi bw'ubucamanza cyangwa n'izindi. Icyo gihe rero nimba amategeko aguhana, ubwo nyine bazaguhana bitewe n'amakosa wakoze, hanyuma noneho icyo gihe wowe uzaba uvuye muri sosiyete nyine gake bitewe n'imyaka bagukate cyangwa n'izindi mpamvu zindi. Hanyuma noneho rero ugende nyine, nimba ari umuntu ugororoka uzagororoka, nimba ari umuntu utagororoka uzagenda imyaka 3 cyangwa 5 n'ubundi uyemare, none n'ubundi ugaruke, hanyuma ukora agashya. Ariko abantu bose nanone ntago hariho nanone abantu bose ntabwo bari babi, hari ugenda bakamugorora akaza ari muzima, hari n'ugenda ahubwo akaza ahubwo umujinya warabaye mubi cyane. None se ugira ngo hariya nubwo ari mu igororero, umuntu ugushyira muri kiriya gihomo uti udafite ububasha bwo kuba wakisohora ahantu wageze, kugira ngo biba byoroshye. Ngewe mbona decision ya nyuma atari uko bashobora gufunga umuntu mu gihe haramutse baketse ko uyu muryango ufitanye amakimbirane, kuko n'ubundi kumufunga ntabwo bizigera biva mu mutwe. Nk'ubu ngubu tuvuge uramutse umfungishije cyangwa nkagufungisha, byava mu mutwe wanjye ko wamfungishije se? N'ubundi twatuvugana nkongera nkabyibuka nkibuka ko wafungishije, cyangwa twavugana wowe ukibuka ko nakujyanye mu mategeko nagufungishije igihe runaka. Ngewe numva umuryango wamaze kugaragaza ko ufite amakimbirane yo ku rwego rwo hejuru ahanitse, ntabwo decision ari ugufunga. Kuki tuvuga ko decision ari ugufunga? Bajye babatanya batandukanye bataricana, batandukanye batarakimbirana. Nyine impamvu bajya kugufunga ni uko baba byageze ku rwego babona yuko nuguma hanze uri gukora ibitangaza. Noneho ikindi, ubwo butane kujya kubujyamo nani ni process yindi, kubera yuko urabanza ukajya kurega mu mudugudu, ugashaka ibyangombwa, ugashaka ibimenyetso, ugashaka ibintu byose. Icyo gihe rero so umuntu aba akiri hehe? Ushobora kuba mukibana mu nzu cyangwa mutakibana mu nzu. Ufite ubwenge buzima rero icyo gihe nimba ari ubwenge buzima cyangwa ari iki, we udashaka amahane cyangwa udashaka kuzagira ingaruka, we yifatira agafuka ke k'ijana cyangwa ka 200 akishyiramo utwenda twe, akikubitira ku ntuza ku rutugu, akaba yigendeye, akavuga ati singiye kuzakora ibara, sibyo, singiye gukomeza gutotezwa. Ariko ibyo ngibyo kuri kino gihe bisigaye bikorwa n'abagabo, ariko nko ku bagore we no ku badamu we abareba umuryango, abareba abana, abareba izindi nshingano zindi, cyane cyane ko tuzi yuko abagabo kurangiza inshingano zabo ku bana no ku muryango ni gake cyane, birabagora kubera uko bitereye, kubera imibereho yabo ya buri munsi, kubera n'umuco, birabagora. Ariko umugore we agerageza guhangana nabyo, akagerageza kurwana nabyo, nubwo nabo hari abo binanira nabo bakajugunya abana bo bakigendera cyangwa bakigenda mu zindi ngeso zabo, ariko akenshi baragerageza bakageza kurangiza inshingano zabo. Niyo mpamvu rero kuko bigaragara yuko abagore aribo bakora ihohoterwa cyane, abagabo nubwo barikorerwa ariko batagerageza kurigaragaza. Nimba uri umugabo ugezeho umugore ubona yakwica cyangwa yakumera nabi, cyangwa umugore ubona yuko umugabo yakwica yakumera nabi, ku rwego ugomba kwitabaza inkiko, cyangwa nyine nimba uri umugabo ugashaka aho wonyereye ukagenda ukazagaruka nyine ibihe byaragenze neza. Cyangwa abagabo nibo basigaye bahukana kurusha abagore, kandi kugira ngo utange, ariko ubutanze amahoro no gutanga agaheko kugira ngo umuntu yitekerezeho. Buriya abagore nubwo tugira amahane cyangwa twikakaza, ariko tugira agaciro, kubera ko abagabo muturi iruhande, iyo mutuvuye iruhande rwose nta jambo tuba tugifite muri sosiyete, biba bibaye igitutsi. Kandi koko niko kuri, nkurikije ibintu njya mbona mu giturage ku mbuga nkoranyambaga, umugore watanye n'umugabo nta jambo aba agifite,
asigara bamuhimba amazina, bamwita inshinzi, wa mugore w'inshinzi, wa mugore wirirwa ahitamo abagabo nk'uhitamo ikarita, wa mugore umeze gutya na gutya. Agaciro tugira twese abagore ni uko tuba turi kumwe n'abagabo, izina tugira abagore ni uko tuba turi kumwe n'abagabo. Iyo tutari kumwe n'abagabo rwose umva nta gaciro tuba dufite. Rero hari abagore babibona ntibabihe agaciro, ukajya kumva nk'umugore akuye urujambo mu kanwa, abwiye umugabo ngo wasanze ngo ufite amenyo 32 mu kanwa, ngo ubwo rero ngo nta mpamvu y'uko ukomeza kunshokoza, we wamuginga wambwa we. Ugasanga ukagira ngo ukabimubwira uwo mwanya umuruza, ariko iyo amaze kugenda ndakurahiye tubabona baje kuririmba kuri social media, umugabo yarantaye, umugabo yaragiye. Rero n'abatubona nabo badushuka n'abatugira ute bari bari kugira ngo badusenyere cyangwa baduteshe umutwe. Agaciro tukagira agaciro k'umugore n'umugabo, nanjye vuga agaciro k'umugore n'amavuta. ariko none kuvuga ngo agaciro k'umugore ni umugabo, ariko umugore nawe ashobora kubaho adafite umugabo, abaho. Ariko muri sosiyete nyarwanda abagore badafite abagabo barasuzugurwa, ariko nta mpamvu yo kubasuzugura kubera nyine nta mpamvu yo kubasuzugura, ariko barasuzugurwa nyine sinzi impamvu. byinshi nabyo baba baritewe n'abagabo. Hari n'abagore ba nyirabayazana, hari n'abagore nabyo baba barabiteye, baba badashobotse. ariko igihe cyose umuntu ashobora kurangiza inshingano agakora neza ibyo agomba gukora, nta mpamvu kumusuzugura nubwo aba yaragize ibyo bibazo, dore ko hari n'izo tubona ziba ziriho ukagira ngo ziriho ariko nta nazo, kugira ngo umugabo abana n'umugore kandi baratandukanye kera. Ugasanga mu nzu umwe abukwe n'undi abukwe, umwe bagahagarara ku cyubahiro cy'umuryango, ariko nabo batabana. Ariko nibura n'abo ngabo bashoboye kwitandukanya mu rugo, si kimwe n'aba bandi bahora mu nzego bagiye kurega. Njyewe kugira ngo njye kukurega cyangwa ngirente twagize ubwo bushobozi kuko twakitandukanya mu muryango, abana bakakubona nanjye bakambona, ariko turara mu byumba bibiri bitandukanye. Upfa kuba utantuka, n'ubu nkubita, n'ubu mpohotera, nibyo byaba byiza. Ariko menye yuko nubwo biba bimeze gutyo, nanone abantu bose hari umuntu uba udakunda gufata ibintu ngo abibike mu mutima we, ukumva akifuza ko bisohoka, sibyo, kugira ngo abone igisubizo. Ariko nubwo bimeze gutyo, niba umugore n'umugabo batabana, umwe abakwe n'undi abukwe, ariko mpamvu bimenya ko abana nabo baba bari kubareba, kandi abo bana n'umugore n'umugabo baba barababyaye, kandi bakeneye uburere, bakeneye kumera neza, bakiga neza bazi yuko mu rugo ari amahoro. Barabikora, ariko nanone haba harimo ingaruka zitandukanye. Icyiza ni uko nyine abantu babana mu kugira ngo ufungishe twatandukana gutya. Icyiza ni uko abantu babana mu mahoro, abana bagakura babona papa wabo na mama wabo.